Awukojeho gutya, anyuzaho ikiganza. Spaceship को वापस बुलाने का यंत्र था। Ati umugabo nta kindi, ngo yibye gadget cyangwa se device yashoboraga gutuma uyu nguyu akominikana n'icyogajuru cye. Remote. Ati adafite iyo telekomande ntabwo yazasubira iwabo. Nabo. Nicyo kintu cyonyine yaje yambaye. ना Nta rurimi rwacu azi, nta n'inshuti. सहमा हुआ एक ही बात सोच रहा Yasigaranye rero aho ngaho mu kababaro, ikintu cyonyine yatekereje ni gute nzasubira mu rugo. Bakaba bakise gute? PK. Hagati aho ngaho PK Production ikamugereho cyane, bakongera bakakwerekana none ngo mu birometero 5000 hakurya iyo ngiyo i Burije, aho ni mu Bubirigi. भागी भागी जिंदगी रे, पीछे पीछे मैं चली रे नई नई राह। Ati mu nzira ngenda ndabona igihe kiri kumbana gitoya। कहीं कांधे पे ख्वाहिश, कहीं सपने निगाहों में, किसको Umukobwa mutoya aho dutangiranye aho ngaho hirya। अजनबी मिल जाएगा, दिल को मेरे छू जाएगा। Ati ubuzima ku bandi, और ati nta kindi, abantu bose twagiye duhura, byibura urwibutso rurasigarana. Umukobwa mutoya। डिंगा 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 रे। Ahangaha ni mu Bubirigi. Mu Bubirigi ni i Burayi, mu Buhinde ni muri Aziya. Buriya hari ukuntu muba mutabyumva neza, mu Rwanda ni muri Afurika, ku mugabane nyine wahawe umugisha, uwo mugabane ngo wagaragayemo urugwiro kurusha iyindi. Uraje ubona ukuntu abandi nta rugwiro bagira. Kugera ahangaha yasanze sold out, bivuze ngo amatike yashize hano. Yewe, hari agatike gasigaye, hari uri kukazunguza hakurya iriya. Bagonganira ari babiri. Sorry पर मैं Ah, wihangane wango, nazamuye akaboko mbere। पहले हमने लगाई थी उसके Ariko ninjye wamuhamagaye bwa mbere। देखिए Ninjye witabye bwa mbere। इनकी बहुत बड़ी Urabizi rwose, ninjye mufana wa mbere ukomeye wuriya nyakubahwa Bacani। बच्चन के बहुत बड़े fan है। Ko nanjye sura mwana ukina amafilime, ari njye muntu umwemera wa mbere। साल की थी तब Sasa mugenzi, से पढ़ी हूँ, सब रटी हूँ। Kuva ku myaka 10, ati ibisigo by'uriya mugabo rwose Bacani, ninjye muntu wa mbere wari uzi kubisubiramo। तब से उनके सारे डायलॉग्स बोल रहे हैं, वो भी बिना रटे। None ngewe umuhungu we, ifilime zose yakinnye ko nzi gusubiramo amagambo yavuze। किसको चाहिए? Kandi ntayaborotse yizana। Mugere- Ariko murashaka itike cyangwa? समझेगी। Ayimpereze rata, amayero। 100? Amayero 100. Ye, itike y'amayero 40 urayigurisha 100? बेच रहा है। Kuba ni ubujura। टिकटे time. Maze amasaha 6 ntegereje ko amatike ashira kugira ngo nze kukagurisha menshi. Urumva igihe ni amafaranga, urishyura ntiwishyura. Kureba abarwaniraga itike। सुन लो। Arabizi। नहीं, आप सुन लीजिए। Wanga komeza, komeza ujye kureba umuntu washakaga. Oya oya, abagore nimwe mubanza. Ubundi muri disipurine ubanza umugore, nta mpamvu yo gutanguranwa, abagore barabanza। क्यों ना tickets आधी आधी? Yewe, buretse tukagabana itike। पहले आप अपनी कविताएं सुन Wowe लीजिए। uragenda nyine urebe ibyo bya mbere by'ibisigo washakaga, hakurikiraho noneho nanjye ubu uriya mukinnyi w'amafilime nanjye murebe, sibyo? Tube turagabaniye, tugabanire hagati. Mbega agatekerezo keza! Baje ahangaha, reka babanze baterateranye 10, 20, 30. 96. 50 ngayo, undi ni 46. Itike y'100 babonye amafaranga amayero 96. एक ही country के। Tugabanyirize, sibyo? 96. Harakabaho Ubuhinde, uri Umuhinde mwene wacu. Iyo harakabaho Ubuhinde, ariko ni 100 wangu. Mwe muraza, nta muntu ushaka agatikera yewe? 4 euros का लो। Uncle. Please. Rwose mbabarira, unguze amayero 4। मैं ले जाऊंगी, please. Basi ugumane iyi saha, ni ukuri nzakwishyura। Beta. Ndagira ngo ngure agatike, amatike yashize। Ticket नहीं मिल रहा। Nta gatike gasigaye। एक है वहाँ hero. Oya, hariya kuri ruriya rugabo rw'uruzunguzayi asigaranye itike। वजह से देश बदनाम होता है। Ruriya ruginga ruba ruri guhesha Ubuhinde isura mbi, rugenda rucuruza mu buryo butemewe n'amategeko, ruhenda. Uko? Guma ahangaha, kanze nkuzanira itike sha. Muzehe nawe ni Umuhinde. Sasa we ngo abangaba bahuriye ahangaha, filime nuko tuyitangira, umukobwa muto n'umuhungu muto beza cyane. Yewe, bariya bana nta soni ye. Muzehe arangije avanayo 100, ngabo. Haribonye wangu muzatuzaniye itike. Yego muzehe, muzehe arangije acaho. Ko ayijyanye, kumbe muzehe nawe yari yabuze agatike, amatike yari yabuze ahantu yakagurira. Muzehe arangije acaho, muzehe yari yiguriye itike, yari yayibuze nawe. Yewe, ndakuzira, itike ni iyacu, itike. 100 euro. Njyewe nayiguza yanjye ngo itike wa rusaza we rw'urutubuzi, nta soni we, witonde. Amagambo make wa mukobwa we. Arangije azana ahangaha rwa ice cream ku ikote. Bwagenda wishimira ikirori wa rusaza wowe ukapfa. Umutekano ni mu ntabare, muzavuza induru ab'umutekano. Bayo tugende, bayo tugende. Umukobwa arashaka kurwana. Uwo mukobwa, umusore ni uku yamuhungishije. Ahangaha ni mu Bubirigi, ni i Burayi, ni muri Belgique, Belgium. आजकल के बुढ़े, ये जनरेशन ही को चला। Abasaza b'iyi minsi nta kigenda. Ikigaragara bariya abasaza nibo bantu barezwe nabi muri generasiyo y'abasaza. वो वहाँ बैठ के कविताएं सुन रहा होगा और मैं यहाँ पे। छोड़िए ना। Nyumva, ihangane, ihangane rega, wishwana. तो क्यों उस महफिल को याद करें? आगे लम्हे बुला रहे हैं, आओ उनके साथ चले। Ati tujye turekera aho ngaho kureba ibintu nk'ibyo ngibyo, ahubwo dufatiranye akanya nyine kacu twabonye neza biriya byo. थोड़ा बहुत हम भी लिख लेते हैं। Nkako ni akantu naborotse mu gisigo. Ni keza ariko komeza, komeza. आगे Ya. नहीं सुनाऊंगा। Oya, ndamutse nkomeje nkakubwira ibisigo n'imitoma wahita umporopoza ukifuza ko tubana, kandi urumva. अरे सच्ची। Oya, ndakomeje. शायर हरिवंश राय बच्चन जी सुबह Turiya se bacana ubundi twari tugiye kureba, mbwira. से मिले। Nawe narabyiyumviye neza ngo uburyo yahuye n'umugore we mu gitondo kimwe, umunsi ukurikiye bakora ubukwe, nuko byagenze. को उनका निकाह हो गया, पढ़ा मैंने। Ati rwose uwo munsi barahuye mu gitondo, nimugoroba bakora ubukwe. अभी किसको किया? Nuko babyaye n'umwana w'umuhungu Amita Bachani. Jaggu. Jagu, Jagu. मेरा नाम। Hey, izina ryanjye ni Jagu. से भयंकर नाम दिया। Papa ubundi yanyise Jagati Janani, ubwo ni amazina y'iwabo. जगत जननी। Bivuze चढ़ाते थे। Mbese ni nyina w'isi, aba ari ni nka Eva, nka kumwe bavuga ngo Eva ni nyina w'umuntu, nawe mu gihinde ubanza aricyo bivuze. Ku ishuri birirwaga banserereza izina ndarihina, numvaga ari kirekire, ndavuga ntibajye banyita Kajagu nyine tu. Ne. Kajagwa. TV production का कोर्स कर रही हैं। Ati rero nkaba ngiye mba muri Mombayi, ati nkaba naraje ahangaha kwiga ibintu bijyanye na production. मैं सरफराज, यहाँ पे आके Banjye rero banyita Safarazi. तो पढ़ रहा हूँ और Niga ibintu bijyanye n'ubwubatsi mbese Pakistan embassy. Pakistan embassy में? Ati nanone nkaba nkora muri Pakistan, muri ambasade ya Pakistan, ariko nanone mu buryo budahoraho. मैं पाकिस्तान Kubera iki? Ndi Umunyapakistan. Embassy में तो काम नहीं मिलेगा ना। Ati urumva rero ntago byibura bampaye akazi, ntago ari nka ambasade y'Ubuhinde yanyu. Ikiba mukobwa, Pakistan n'Ubuhinde baba bafitanye beef irenze. Ukumbura Ikinyapakistan, umusore ukuntu yari mwiza. इसलिए Ese kuba Umunyapakistan birakubangamiye? चलिए। Sawa sawa, nta kibazo. खुदा हाफिज। Ngaho urabeho niba bikubangamiye kuba ndi Umunyapakisitani. Kobwa nawe arangije, ukuntu urusore rwari rwiza, umusore agiye atangira kuririmba afite ijwi. बिन पूछे मेरा ना Wimbaza izina cyangwa igihugu cyanjye. रस्मों को रख के परे। Ati va ku mipaka y'ibihugu wibohore. कदम बस चार। Intambwe nkeya muri uru rugendo rwacu. चल दो ना साथ। Ati we ngwino twigendanire, tugendane, dufatanye urugendo. Ubwo yararebye, ariko ubundi uretse ko ari abantu bishyiriyeho amoko, bakishyiriraho imipaka, bakavuga ati ntidukwiye kurenga aha. Ubundi se bundi biriya bintu Imana yigeze abantu ukishyiraho imipaka, wagera agatuna bakagusoresha, ukibaza impamvu. को रख परे। Ni abantu baba barayishyiriyeho da. चार कदम बस चार कदम चल दो ना साथ मेरे। Ati we ngwino twigendanire, dufatanye urugendo. बिन कुछ सुने। Data hasigaye urekera aho ngaho ibyo by'isi n'amagambo yabo. चार। Ati twigendanire, dufatanye urugendo, tugere aho tugera. चल दो ना साथ मेरे, बिन कुछ कहे बिन कुछ सुने हाथों में हाथ लिए। Mbega iyo myumvire yo mu isi चार कदम। n'ibyo abantu bavuga, ureke dufatanye urugendo. चल दो ना साथ मेरे। Umukobwa yararebye koko, ese ubundi kuba umuntu ari uwo muri Pakisitani bisobanuye iki cyangwa byangije iki? Ntacyo byishe. Niridutwika ati umuntu azashyiraho agacucucucu. फलक पे चांद सजा देंगे हम। Ati n'umwijima kandi nubona ubaye mubi mu ijoro nkuzanira ukwezi kukumurikire. आकर तुझको हंसा देंगे हम। Ati rwose ntugire ikibazo, ibizakubangamira byose bigusakuriza nzabicecekesha. चल देंगे चार कदम। Ati ahasigaye njye nawe twishime, tumwenyure, duseke. Kumbe sasa Umuhinde n'Umunyapakistani, ah! मिले जो कोई रह गुजर। Ati ndi kumwe nawe mugenzi wanjye cyangwa se uwo dufatanije urugendo, nta kintu muri iyi si nshobora gutinya. क्या सारी उम्र। Ati se ubundi kubera iki gihe gitoya tuba dufite? Ati igihe gitoya nzamara nzagendane nawe, turenga imyumvire yo muri iyi si, ahasigaye dufatanye urugendo. कदम बस चार कदम चल दो साथ। Kongera gutya babona rwa rusaza uraza, wa musaza wadutuburiye itike yacu. Muzayagiramo ubwoba, abana b'iki gihe arabazi muzehe, abana b'iki gihe arabazi. Acaho muzehe, acaho ca hirya, nca hakuno, ntabwo ari buducike uyu musaza. Muzehe kugera ngaha baje muzehe, muzehe acaho. Muzehe afite igihaha, yakinaga yajyaga kwiruka muri za marato akiri umusore mutoya. Gusa myaka ni mibi, gusaza ni ugusahurwa, ni ukwibwa imbaraga zose. Kugera muzehe, muzehe bayo hano nta soni muzehe arega mano bana banjye ni ukuri barangije. Thank you. Wakoze cyane muzehe. Muzehe kuba cyagiye mugenzi yabimye itike nicyo cyabahuje. Mama, papa yakunze, yakunze, yaguye mu rukundo ye. और फोटो दिखा। Yewe, twohereza amafoto. Joint family का तो नहीं है? Niko akora iki? Umuryango wabo ni bwoko ki? Mama mutuze, ndababwiye mbere na mbere izina. Sarfaraz. Yitwa Sarifarazi. मुसलमान है? Ubwo si umuyisilamu? Mva mu rugo. Architecture पढ़ रहे हैं। Yiga ibijyanye n'ubwubatsi. Umuryango uri muri Pakistan. Iyihe Pakistan? तो पाकिस्तान है। अरे तू बुरका पहन। Mama, नमाज nk'Abapakistani mwe तेरी मारी गई। Ye, ubwo ugiye gutangira ujya wambara bya byenda byo kwibya.